Nk'ubu kirimo kiravuga ibiki? Nese uri kumva atababaye? Ababaje iki? Umva, ahangaha kuri ino mihanda hari ukuntu bagendamo. Nk'iyo kiba gishaka guhimba, ngo kirashaka guhimba, cyari guhimba ibindi bintu, ngo muri fanta umudiaspora, naza n'umugabo wamuteye inda, tumutware muri RIB, bamufate bamufunge. Ubwo cyavuze ngo ni umudiaspora, ngo aramuhamagara, namuvuga izina, avuge n'ahawe. Umudiaspora avuga ati atuye muri Canada, aba hano n'izina. Kirimo kirabeshya, cyagiye gusambana, ubu kirimo kirasaba. We nayo muzajye mureka kuzajya mu Ariko nese kubisi uraka? Mpita mbirakariramo kubera bajya bababeshya mukemera, warangiza ukaza kwa Dumba, ngo Dumba, ngo bwira ngo abafana ngo baze ngo bamfashe rererererere. Dumba nanjye nararushe. Mwarangiza ugasanga rwaga promota rwahositinze abantu, ngo Dumba ni murabaza Dumba ninde, mwaheza mukaza muri ibibazo byanyu mwarabintuye. Buri kabazo kaba muri showbiz ndababloka mwese, nta n'ikintu muzongera kumva mbafashe. Bigenze biteze? Ndimo ndababwira ny'ibi biboro burimo baravuga ngo Dumba ngo sabiriza, ngo sabira abantu ngo bahe ubufasha, ngo nuza ngo Joyeuse bamuhe ubufasha, ngo Dumba ngo ngomba kuza ngo nsabire Joyeuse ubufasha kubera babahaye ubugifuti. Umuntu agusuzuguye mumbwire muboroke. Genda ubwire kiriya kigabo cyawe, ikigabo cyawe ko hari n'ikintu no kumvugisha, ukibwira ati ntakiraka. Ubundi iyo ubaza Dumba ninde, bahita bakuburuka ako kanya, bahita bagukura ku ideni, bagahita banakuburuka. Agira umuntu yibaza hano rero nababoroka agira umuntu ubaza ngo Dumba ninde? Oya, genda ubikwe kiriya cya aga kigabo cyawe cy'ikigoryi byostinga abantu cyangwa kikanyishirisha. Urabona niyo mpamvu njye Uyu muntu ngabo barimo barabaza ababloke vuba, batangira ubu ngubu, n'abarimo barakina, n'abarimo barakora iki, tangira genda ukuroka, barimo barikinisha, ugenda ubakuraho bose, ugenda ubakuraho, n'ababivuga ngo barimo baraseka, barashaka ko hasha kurakuraho, urumva? Ndi kubakuborokera humura. Hari abandi n'abarimo barikinira, abantu barimo barikinira, n'uba ushaka gukina baze ngo Duma nini, nawe umubloke agende. Ikigoryi aga ukibwire ikigabo cyawe, ukibwire, urumva? Uwo rero nagenda, uwo rero Uyu mubwire. ni Rachel, reka nawe mbe muborotse. Dumba, mbwira ko unkunda mani, ndaryama nsinzi. Sinshaka gukunda umuntu winjiwemo boro zimeze nk'iza agamani. Wa musore ararenze mani, ararenze. Nari nzi ko ujya umwihakana, nari nzi ko wamwihakanye ngo ntabwo mubikora, kandi ubu ngo ararenze. Ararenze. Ewana arakoma nawe ukabyumva. Se nibyo mvuze? Mana ko. Murebye ukuntu gisetse, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, niba ubonye smile ya Miki, mvuze ukuntu bamukoma, ukuntu yahise aseka, nsekera muri comment aho ngaho, nsekere. Dore abantu bakubonye Ari useka, maze igihe dore abantu barimo baraseka, dore abantu barimo baraseka babibonye. Nari maze igihe kinini nahura n'umuntu uri kumva. Narakubwiye turi ikiraya uranga. Umaze kuryamana n'abagabo bangahe? What? Numwe. Umwe wuhe? Uwo twabyaranye, hari undi uzi? Kasuku waramwimye, twarabibonye. Umva, mbabarira, uriya yigeze avuga ko twaryamye. Njyewe ngenze umuhungu umwe, abandi bose ntabwo mbazi. Kasuku waramwimye, ariko umutipe mwari kumwe na Kasuku yarakuryaga. We Kasuku yarabimbwiye. Hey! Uwo mutipe yitwa nde? Umutipe yari kumwe na Kasuku, Kasuku arimo aragusaba, yarakurya. Regis ntabwo ari Regis, Regis nawe yarakiriye, ariko ari ubundi bwo kuri Regis. Regis muramubaza iki? Kukura mu ngo mwamureka abana badakorora. Hari uwundi mugabo bamwitaga Fiacre. Fiacre se ninde ko ntamuzi? Fiacre niwe mwari kumwe. Fiacre, hari Fiacre, hari Regis, hari papa w'umwana wawe, hari Aga Promoter, nongereho uwundi. Bose bazane. Urasambanye mwana wa mama. Ako ndatwite akuma. Wumva wumvise abo nkubariye? Hari Ongeraho Fiacre, hari n'abandi. papa, hari Fiacre, hari papa w'umwana wawe, hari Regis, hari Aga Promoter, bane déjà dufite kuri CV yawe. Miki urasambanye. Ubu ntabwo turimo turabara Utabikora amaturu. ntera amabuye. Reka kwikaza, reka kwikaza hama hamwe. Reka kwikaza Yewe kutabikora. ntumbaza na video hano. Kandi reka umwongerereho abandi babiri b'urugambo batari hanze. Bambwira, sha bambwira. Miki mvuge. Bongereho. Vuga. Ya Miki, njyewe urabizi ukuntu nkora, njyewe simvuga ibintu bitari hanze. Oya njyewe Ntabwo nshaka. Genda kubwiza ukuri sinjya ndi. Miki, ntabwo mvuga ibintu bitari hanze, reka mwihorere. Bambwire, njye ndumva ngiye kukubwira ikintu, nujya ukenera amakuru kuri njye, jya uza umbwire bino bintu njye mbigusobanuye. Njye se ko natinya kuvuga ibintu byanjye, njye ntakurabura. N'ubundi imihanda igashya. Na Nyambo ni uko ajya ambwira. Ngo dumenye. Amakuru akangeraho byose yavuze ambesha. Mbaye umuhanzi ubona nabigwamo cyangwa nataruka. Ntumbwire ko nawe ushaka kwiyongoza. Ndashaka kwiyongoza pe, nkareba ko ejo nagiye muri studio ndirimbo yarambwira ati ni sawa. Ninde? Harya yitwa Ndera, yakoze ya ndirimbo ya King James, ntabwo nzi ukuntu yitwa, ariko ndumva reka mubwire ni ukuri kw'Imana niyumvamo impano yo kuririmba. Ntukagende uririmbe. Mbwira nyine nimba umpaye kurara. None se nakubwira iki Miki, ngiye ko ntagufata umunwa na mikoro bayigushyize imbere. Yewe, nakubwira. Ndumva we mikoro ndayihorana muri make, ngende mvuge. Genda kabisa uririmbe, nakubwira iki. Sha umva kuvuga nabishobora rwose, reka nkubwire ubwo ndabyukira muri studio. Na Joyeuse yararirimbye biruhuka bamuteye inda. Na Jackie ngo ni umu upcoming ngo harimo harashya buhoro buhoro. Ko nanjye naririmba buriya nagusanga rwose impano yanjye iri mu kuririmba nkaba nabizi. Iyi ni fake account, Aisha Mutoni ni fake account, arimo aravuga ibintu byinshi bibi. Oya ni yiwe ndamuzi. Uramuzi?